ndabasuhuje bene data mu izina rya Yesu Kristo kandi nongeye no kubaha ikaze muri umwanya mwiza twongeye guhabwa n'Imana kugira ngo dusangire ijambo ry'Imana ritambuka mu kiganiro hari byiringiro ni ikiganiro mugezweho nanjye ineza cyane n'umugisha tugiriwe n'ubundi wo kuba imbere y'Imana muri kano kanya uwiteka nabihererwa icyubahiro reka rero tubanze dusenge noneho tuze tuganira n'ubundi ku ijambo ry'Imana urakoze data wa twese Imana isumba byose tugushimiye ko uri Imana igira neza muri byose tugushimira none uyu mwanya udasanzwe twongeye guhabwa kugira ngo twumve ijambo ryawe ry'ibyiringiro bizima ijambo ryawe niryo ritubeshejeho kandi ijambo ryawe ravuga ngo gutabarwa kwacu guturuka ku Uwiteka mu ijuru n'isi tugushimiye ko uri umutabazi w'ubugingo bwacu n'ubundi muri kano kanya reka biciye mu ijambo ryawe wongere wubake ubugingo bwacu wongere uganirize ubugingo bwacu mu izina rya Yesu Kristo imitima yacu ngiye hembuke imbere yawe mwami Imana icyo watumye ijambo ryawe mwami Imana gisohore mu mitima cyangwa se mu bugingo bwacu urakoze mbisabye nizeye mu izina rya Yesu Kristo amen ikaze n'ubundi muri kino kiganiro reka dusome ijambo ry'Imana riboneka mu gitabo cy'umuhanuzi Ezekiyeli turasoma ibice 18 dusome umurongo wa 32 aravuga ngo erega sinishimira ugiye gupfa ko yapfa nuko nimuhindukire mubeho niko umwami Uwiteka avuga dusome ijambo nanone iravuze ngo erega sinishimira ugiye gupfa ko yapfa nuko nimuhindukire mubeho niko umwami Uwiteka avuga izina ry'Uwiteka rihabwa icyubahiro muri kano kanya turi ku munsi wa gatanu umunsi dufiteho amasengesho aho uyu munsi uza kuba dusengera mu ijambo cyangwa se mu ntego ivuga ngo guhindukirira Imana Imana tugirenza cyane birakwiye ko tubaho tunezeza Imana birakwiye ko tubaho dusabana n'Imana birakwiye ko tugendana n'Imana mu buzima bwacu bwa buri munsi sinzi umubano wawe ufitanye n'Imana muri kino gihe ariko hari intege nke z'ubwoko butandukanye niyo mpamvu uyu munsi twagakwiriye kuba twibuka Imana yabanye natwe Imana yaturinze Imana tugiriye neza bikaba byatuma turushaho kuyinambaho Uwiteka dufashe cyane rero birakwiye ko niba hari wawagize intege nkeya hari wenda waba waratendebutse wongere uguhindukira Imana ukibuka ko Imana ariyo murengezi w'ubugingo bwacu Imana niyo mwungeri wacu Imana niyo data wa twese niyo itubeshaho niyo ituma tuba abo turi bo uyu munsi bivuga ngo tudafite Imana nta buzima Uwiteka tugiriye neza rero tudakwiye kwinginga Imana kugira ngo idushoboze kongera kuba mu mwanya ukwiriye twongere duhindukire Imana twongere twinginga Imana kugira ngo idushoboze iduhe kuba mu mwanya ukwiriye mu mwanya wo gusabana nayo ntabwo bikwiye ko ibyago cyangwa se ibigeragezo bitandukanye cyangwa se ibihe byadutandukanya n'Imana kuko biravuga ngo nta cyadutandukanya n'urukundo rw'Imana kandi bibuke ko uyu munsi kuba dukijijwe uyu munsi kuba tuzi Imana byavuye mu rukundo rw'Imana ubwo yemeraga gutanga Kristo kugira ngo aze aducungure Uwiteka dufashe cyane turaza rero kuba twinginga Imana kugira ngo idushoboze n'ubundi kuba mu mwanya ukwiriye ndakwinginze kugira ngo nawe niba hari aho waratandukiriye ukajya intege nkeya wongere uhindukire Imana kuko niyo yonyine itubeshaho kandi niyo yonyine itugirira neza niyo yonyine ifite ibyo twifuza ndetse n'ibidukwiriye mu kuboko kwayo ijambo rero dusomye ryatubwiye ngo erega sinishimira ugiye gupfa ko yapfa nuko nimuhindukire mubeho niko umwami Uwiteka avuga igihe cyose tuzahindukirira Imana tukareka kugira intege nkeya tukareka kujya mu bidafite umumaro cyangwa se mu bidatandukanya n'Imana nta kabuza tuzasabana nayo kandi izatugirira neza mu buryo bwose rero birakwiye ko duhindukirira Imana n'ubundi wenda muri iyi misi n'ibintu bitandukanye bikugoye bitumye ujya kure y'Imana wenda bitumye utabashe gusaba Imana nk'uko bikwiriye cyane cyane ko ari nawe uzi kurwanya n'Imana reka wongere uhindukire kuko ntabwo Imana yishimira ko hari umuntu wayo yaremye warimbuka hari umuntu wayo yaremye yapfa ahubwo mu guhindukira Imana kwacu niho hari ubuzima bwacu mu kubaha Imana kwacu niho hari icyubahiro hari umugisha wose Imana yateguriye ubuzima bwacu Uwiteka nahimbaga cyane iyo usomye nanone ijambo ry'Imana hano mu gitabo cy'umuhanuzi Yeremiya ugasoma mu bice 29
usomye ku murongo wa 13 uravuga ngo muzanshaka mu mbone nimushakana umutima wanyu wose witega dufashe cyane aravuze ngo muzanshaka mu mbone nimushakana umutima wanyu wose igihe cyose dufite umutima wo gushaka Imana turayibona ibihe byose cyangwa se igihe cyose dufashe umanya kwegera Imana Imana nayo iratwegera igihe cyose tubaye mu gufi bw'Imana tubasha kubona ubutabazi bw'Imana tubasha kubona ubutsinzi bw'Imana mwene data ndagira ngo gusabe muri kano kanya wongere uhindukirire Imana wongere usabane n'Imana wibuke ibihe byiza wagiye ugirana n'Imana wibuke ubusabane wibuke ibyo Imana yagukoreye bituma wongera kuyengera ndetse no kuyikorera kuko niho honyine hari ugutabarwa kwacu kwegera Imana kwacu guhindukirira Imana kwacu niho hari umugisha wacu wuzuye uwiteka dufashe kandi ibyo tubwiye ngo nitwegera Imana cyangwa se nituyishakana umutima wacu wose nibwo tuzabasha kuyibona ntabwo dukwiye kuba dushaka Imana kubw'ibintu runaka ahubwo dukwiye kuba mbere na mbere dushaka Imana kubw'ibintu ngo tubanze dushaka ubwami bw'Imana ndetse no gukenera kwa kwanga ibindi byose n'inyongera tuzabihabwa uwiteka dufashe cyane bivuga ngo rero bireke ko duhindukira Imana tugashaka Imana mbere na mbere tukegera Imana hanyuma umugisha n'inshingano turi abana b'Imana nk'uko umubyeyi yita ku bana be na Imana n'inshingano zo kugira ngo tugire neza kandi ntacyo twahurira mu biganza bya rero tureza kuba tuma dusenga dusaba kugira ngo Imana dushoboze twagize intege nke twongere duhindukire twongere tuyegere umwuka waraze aganze muri twe kugira ngo dushoboze kuyineza ndetse no kubaho turi abakristo bayihesha icyubahiro kandi dusenga Imana muri rwa rino jambo hanyuma dukomeze tube imbere y'Imana twinginge Imana kugira ngo idushoboze kuba abayihesha icyubahiro turagushimiye Byiringiro bizima kubwira ijambo n'ubuntu duhaye mu izina rya Yesu Kristo ushimwe yuko uri umubyeyi udukunda ushimwe yuko nitugushaka tuzakubona Byiringiro bizima kandi ushimwe ko niduhindukira mukunzi mwiza mu guhindukira kwacu rero hari ubuzima bwacu mukunzi mwiza ndakwinginze kugira ngo twambike imbaraga mu izina rya Yesu Kristo ibyatumaga tujya kure yawe ibyaduteraga intege nkeya ndabyirukanye mu buzima bwacu ndabyirukanye mu bugingo bwacu mu izina rya Yesu Kristo reka mwami Yesu dushoboze kubaho mwami Imana ikomeye dufite umutima ukubaha dufite umutima ugukunda dufite umutima usabana nawe dufite ubuzima mu izina rya Yesu Kristo ugendana nawe Byiringiro bizima ndasengera buri muntu wese kugira ngo mukunzi mwiza umushoboze kuba mu mwanya umushakamo urakoze Byiringiro byacu bisabye mu izina rya Yesu Kristo amahoro y'Imana akomeze kubana namwe kandi Imana muri kumeze bagire neza muri byose kandi ndabifuriza kugira umunsi mwiza wo kuba imbere y'Imana umunsi mwiza wo gusabana n'Imana kandi rwose Imana ikomeze idushoze gusabana rero mwakoze kuri iki kiganiro hari Byiringiro ni ikiganiro mugezweho nanjye ineza cyane ndabifuriza kugira ngo twese tuhagire umugisha kandi rwose dukomeze twinginga Imana kugira ngo idushoboze kuba abakristo bashyitse dushoboze kubaho gusabana n'Imana dushoboze kubaho ubuzima guhesha Imana icyubahiro ndabifuriza kugira ngo Imana ibagire neza muri byose shalom shalom.